Hey bakristo bavandimwe, namwe nyasito mwese mutaramiye hano, tubahaye ikaze muri iyi challenge. Challenge y'umunsi ni iyi kari umuriro twagiye. Ayiwe, ko noneho Nyambo bikomeje kumugora se baho, uru rugamba noneho ararurwana ate? Ko mbona abahungu bose n'abakobwa bose bafatanyije bagashyira hamwe urwango bakarushyira ku ruhande ngo bagiye kurwanya Nyambo kuko yazanye umugabo wo mu diaspora, biraza kugenda bite baho? Reka ntangire mwiyumvire. Mwihangane abadukurikiye, iyi challenge tugiye kuyikora dufite umwuko kuko hari abantu benshi cyane tugiye gukubita. Miki ngo ngwiki? Abakobwa benshi babuze abagabo birabifatira aba diaspora. Rahira. Ni ukuri kw'Imana. Ubwo rero wagiriye Nyambishyari kubera yabonye umugabo ukize w'umudiyesipora ufite amafaranga arusha n'ay'uwawe. Abaye atari ukumufuhira Miki, kuki uri kuvuga uku? Kuko ntabwo uzaza ngo Hussein akugire umugore azi kata zawe z'i Kigali. Ngaho da Miki, kandi nababwiye ngo umwoko Miki sinabivuze, waretse ishyari wa mugore we. Kwanza se kuki atakuzana? Abakuza azi ngo wambuka ibihugu kangahe? Nambuka ibihugu ngese njya hese ubundi? Ugiye gutanga imipuri. Gapuragurika, sindarenga na Nyabarongo cyangwa ngo nyambuke, none ngo iki? Ubundi sibyo bigatuma atakugira umugore ngo ni uko ujya gutanga iyo mipuri hanze mugani wawe? Ntabwo aba yakugira umugore. Ariko Ariko iki Miki? Sinakubwiye ko ufitiye Nyambo ishyari, ukumva ko se Nyambo cyangwa njyewe da aha nagirwa umugore nande? Umwana utakuzi. Ye niwe wangira? Gira umugore. Umwana utagize ate? Umwana utakuzi. Umwana utanze. Ariko Miki, ubu urarebye usanga ari njye muntu ufite imico mibi cyane kurusha iya Semuhungu n'abandi bose tuzi. Ubwo ibyo uvuze wabisubiramo Miki? Umwana utakuzi akugira umugore. Erega ndabizi ko atari njye uri kubwira. Ese Miki, ubundi Nyambo muramushakaho iki we n'umugabo we? Muramushakaho iki we n'umugabo? Aha, Nyambo ndamubonye. Reka iki kibazo tukibarize Nyambo we mwenyewe. Reka tumwakire we n'umugabo we bari kumutukira. Nyambo, urakaza neza kuri Kempo TV. Shakaje ubanza unanaroga wowe. Oya, nta kuroga Nyambo, ahubwo nuko ari serivisi nziza dutanga kuri Kempo TV. Ariko Nyambo, ko uri kwisetsa sha? Kari guseka se. Ni uko wamukubise ibikoresho cyane. Ndabeshye Nyambo, si ibikoresho byinshi rata. Si wumva rata. Reka abagore bagenzi bawe bakwibasire, burya hari impamvu sha. Ariko bareke ndaje, dore akasukazi ndaje ndabakubita imyoko, humura we ntugire ubwoba. Nako ndacyabakira kuri Kempo TV. Twakire komeza tubaze. Okay, muranywa iki? Oya, batwakiriye ibyo kunywa. Okay, nta kibazo. Nimba ibyo kunywa wabibakirije. None Nyambo, iminsi yanyu iri kugenda neza? Ihora yagenze neza iminsi yacu. Kuva yagukubita ibikoresho cyangwa? Iyo turi kumwe. Ntabikwima se Nyambo, bizatangira kumera nabi? Ntabwo bizaba nyine bimeze nk'uko tuba turi kumwe. Nyambo, ngiyo ugiye kureba chéri wawe aho mwaba muri hose, ngo umuhava umuhaye ingingo yo hasi, ngo kuko ubwiza bwawe ngo biragoye ngo kwikontorora ngo ari kumwe nawe, ngo iyo yaje kukureba aho mwaba muri hose ngo birangira umuhaye ku ngingo yo hasi, ngo ukamuzimya. Iki kibazo reka nkibaze boyfriend wawe, reka nkibaze chéri wawe, Rich, chéri w'abandi. Nibyora ngo Nyambi yaje kukureba, ngo ukimubona ubushyuhe buhita buva mu maguru bugahita buzamuka bukagera ku musatsi, ngo ubundi nawe agahita akuzimya? Ikintu cyo kintu cya mbere abanza gukora. Ye, ngo se Nyambo, ko nari nzi kuri isugi, kumbi wataye ubusugi? Yego. Ubwo se Nyambo, haciye nk'imyaka ingahe utaye ubusugi? Zose hashize nk'imyaka 2 niba atari 3. Kandi ariko gakubitwa buri munsi? Yego. Ii? Uzi ko ukubiye. Nyine ubwo mutabibonye mukamenya ngo telefone yanjye ifite ikibazo. Ye, none se Nyambo, telefone yawe uvuga ni ingingo yo hasi? Yego. Ii? Ndumva ari danger. Serici, nkwibariza ikibazo cy'amatsiko: Nyambo mwamenyanye mute? Umva, ni story ndende, kuyivuga yose nyine byagorana tu. Ehe, noneho ubwo kanzana imyenda nshyire ku ntebe yanjye kugira ngo akabuno katandya, mbone uko nza numva inkuru yawe neza y'uburyo wamenyanyemo na Nyambo. Ubu noneho watangira ukambwira cyangwa nzimye kamera twitahire? Turaza kugerageza, gusa ni ndende. Gerageza, gerageza, gerageza kabisa. Ese Rici, nkubaze gatoya, niwe wasabye Nyambo bwa mbere ku ngingo yo hasi? Yeah. Ubwo se warabimwumvishije ari ubwa mbere ahita arabyumva? Kubimwumvisha byarangoye. Nyuma akora iki? Ese Rici, bwa mbere ubona Nyambo wamubonye hehe? Mwahuriye? Nari ndi kureba ibiganiro bye nk'uko nyine umuntu ajya kuri YouTube akareba ibiganiro bisanzwe. Nawe umubonye ati: "Iki cyana kigomba kumpa ingingo yo hasi." Ntabwo ari ibintu navuga ngo bisanzwe bimbaho. Rici, Nyambo yimye benshi ku ngingo yo hasi, wowe akiyiguha wiyumvishe gute? Utumva ko bitandukanye, ari ikintu kidasanzwe. Waba uzi ko Nyambo yakunze Titi Brown kukurusha? Ni njye jyenyine ubikubwiye? So njye icyo nasabye, nisabiye ikimenyetso. Usaba ikimenyetso se ukumva uzagikura? Gusa ndaje nzakuzanire umuntu wundi umwe inzi yahaye ku ngingo yo hasi, gusa ntuzababare, twumvikane. Okay, nimba ari wowe uzamuzane. Ok, sawa, ntaribi. Ariko Rici, nkwibarize ikibazo utatubeshye: ubundi Nyambo umuziho iki? Ikintu nzi kuri Nyambo, nawe ni umukobwa usenga. Ii? Rici, ngo iki? Ngo ni umukobwa ugira gute? Nyambo ni umukobwa usenga. Ngo ni umukobwa ugira gute? Ni umukobwa usenga. Ikindi? Ntabwo ahubuka. Niba adahubuka se, kuki yari yabanje gukundana na Titi imbere yawe? Wari uri? Ntabwo wamubwira ibintu ngo ahite yemera gutyo gusa. Ayiwe, Nyambo ntagahubuka. Nyambo ni umukobwa usenga. Nyambo ni umukobwa usenga. Nyambo ntagahuka. Yewe we, yewe Jackie, Jackie, waje ukantabara kuko wakagira Imana we. Waje ukantabara ko Nyambo n'umugabo we bari kumbeshya hano, ivumbi ryatumutse, kandi twari twasezeranye ko nta muntu ugomba kumbeshya. Aka kuko ndaje ndagakoresha akazi mu kandi kanya. Jackie, ngwino ntabare, dore Nyambo n'umugabo. Rata Jackie, Nyambo n'umugabo we bamaranye igihe kingana gute? Ese ni iki wambwirira Nyambo ubu? Nta n'iminsi uramarana n'uwo muniga. Eh? Ntabizi neza uburyo ki wamubonyemo. Uburyo ki yamubonyemo se, ajya kumushaka mwari kumwe? Si ngombwa. Niba atari ngombwa, wari ubizaniye iki? None nziga nkubaze. Mbaza. Waramwizaniye? Nzana ndi ubwo? Nyambo. Erega Nyambo twariganye, kandi ikindi turaziranye. Niba munaziranye ngo nimukora bimwe. Ga bijya navugaga tudakora bimwe se, si umuyutubazi nka bundi? Ntafite channel se, nanjye nkaba nyifite? Ntakina filime se, njye sinzi ikina se? Gute se tudakora bimwe, Jackie? Ariko Jack, urazi, ndakwiyamye, ndakwiyamye rimwe, ndakwiyamye kabiri, ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye inshuro utabara. Urumva neza, njyewe unshyire hasi, turumvikanye? Njyewe ntabwo ndi Nyambo mwirirwa mukiniraho, mutesha umutwe, mugira gute. Njye nagusiba kuri YouTube. Ese mwana, aka kanya nta n'ukwezi uramara. Nta n'ukwezi ndamara. Ahubwo Jack, njye nakwiyamye, nta mahoro, nibereye mu rugo rwanjye niturije, wishaka kungarura imihanda rero. Ariko se mwana, urugo ni mu ijuru? Atari mu ijuru se wowe uri mu rwihe? Ntushaka no gusenya n'urutarubakwa. Ese ubundi Jack, turi gupfa iki? Kariya kajambo wihenura, wihenura. Gahenukira mu ziko. Ariko urebe igihe wamperera, ndinda nihenura se, ndinda nihenura, wowe ugahenuka ari wowe. Nshaka kugaragaza iki? Ugaragaza umwijima wawe. Ariko Jack, umuntu uri gushaka kugarura imihanda uramuzi? Wibagiwe ibyo nakoreye Semuhungu? Ese ngira ubwoba. Komeza rero nawe, icyo ushaka urakibona. Bigaragaza uwo uri we. Bigaragara uwo ndi we se? Ubundi urambona ndi mu gikorwa, Jack, cyangwa upfa kuvuga gusa? Ubundi murambona ndi mu gikorwa kweri? Twarakubonye, twarakubonye pe, twabonye uwo uri we. Ndi nkawe rero nari kuba nacecetse, ntakiri kuvuga. Mu masegonda, utuntu wikoreye mu masegonda. Ariko Jack, ubusanzwe ubona ntari akana keza? Iyo nta muntu unyenjejeho, uba ubona ntaba ndakamarayika? Wigira kamarayika kandi utari marayika. Se Jack, ubundi uri kunziza nde? Nyambo. Kubera ko namuzanye imihanda rero. Buriya wavanze amata n'amaganga. Nakubwiye kuriya twiganye kandi twari dusanzwe tuziranye. Nyambo, nta jambo wabwira Jack? Gira ijambo rimwe umubwira. Ese wowe barakuroze, wabuze abandi bakobwa, warasaze? Nyambo, none se Jackie akunda abakobwa bagenzi be? Yego. Ye, ndagushimiye wowe wari udukurikiye, ngusaba gukora subscribe, share na comment. Challenge zo nakagaruka kuri Kepa TV. Ciao ciao.